Mbega Imana, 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 mbega Imana. Haleluya! Yesu ashimwe. Bene data, ndabaramukije muri iki gitondo cy'umugisha. Amahoro y'Imana n'abe muri mwe. Njyewe ugiye gufatanya namwe gushima Imana, amazina yanjye ni Rambert Philippe. Ngenda umusore ushima Imana. Iki gitondo rero ndagira ngo twibukiranye imirimo n'ibitangaza Imana iba yadukoreye. Imana iba yaturinze, Imana iba yaturinze, Imana iba yatanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Ni ukuri Imana iba yakoze imirimo n'ibitangaza. Nuryama ukabyuka, ukagenda ukagaruka, jya uzirikana gushima, kandi ujye wibuka ko nubwo wagiye ukagaruka ukabyuka bikemera, umenye ko hari benshi baryamye ntibabyuka, benshi basinziriye ntibakanguka, benshi bagiye ntibagaruka, hari benshi bakoze impanuka, hari n'abarwariye mu nzira, hari n'abasitaye, hari n'abavunitse. Ariko wowe nubona byose bibaye byiza, ni ukuri jya uzirikana gushima. Imana iragukunda mwene data, Imana iradukunda, Imana irankunda, ngenda bizi ko inkunda, Imana irankunda. Nawe kandi Imana iragukunda, ni ukuri Imana iragukunda. Subiza amaso inyuma, ibuka ibyo yakoze, uhere no ku uyu munsi wibuke ibyo yakoze, wibuke ibyo yakoze. Ni benshi baryamye ntibabyuka, abandi barasinzira ntibakanguka, ariko woweho uryamye ubona biremeye, usinziriye biremera, urasinzira biremera, urakanguka biremera, uraryama biremera, urabyuka biremera. Shima Imana, shimana nanjye muri iki gitondo, nanjye ndi gushima Imana iba yatubaye hafi. Nasomye ijambo ryo rirambwira ngo kuko nakunze abari mu isi cyane, byatumye nanga umwana wanjye w'ikinege, kugira ngo unyizere atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Mwene data, Imana iragukunda, mwene data, Imana irankunda. Niyo mpamvu indinda ikakurinda. Niyemere ko abanzi bacu bavugiriza impundu kunesha, niyemere ko Satani avugiriza impundu kunesha, ikemera gutanga ingabo nyinshi ku buzima bwacu kugira ngo tubeho kandi tube bazima. Reka nkubwire rero mwene data, jya uzirikana gushima. Nubona uri muzima, shima Imana. Nugenda ukagaruka, shima Imana. Nusinzira ugakanguka, shima Imana. Nuryama ukabyuka, jya ushima Imana, kandi umenye ko benshi atari uko nguko bameze nk'uko umeze. Shalomu shalomu, ugire umunsi mwiza, Imana ikurinde kandi Imana iguhe umugisha mwinshi uyu munsi, wo munsi w'umunezero ku buzima bwawe. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Amen.